giyeho mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Turebe nanone amakuru yandi bongeye gutangaza, ndetse n'Uburusiya nabwo burongera burayatangaza. Leta Zunze Ubumwe za Amerika yongeye yohereje drone ebyiri hahandi neza neza aho barasiye, aho bakubitiye Abarusiya. Izi drone ikagwa muri Black Sea. Yagusuhuje nanone ngo hayi ikaze kuri RwandapaparazziTV ni very frank, nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kubana namwe muri aya makuru, ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Nizere ko mwese mwamaze kuba mwahageze muri tayari ngo tujyane gatanu kuri gatanu. Uwiteka naguhe umugisha, hanyuma niba wemeye ko tugenda na gatanu kuri gatanu, unadushyaringira ayo makuru ku nshuti zawe abasha agere ku bataramu benshi cyane. Gira vuba bikore noneho twirukanke twinjire mu makuru. Umushyashya dukandire subscribe vuba na bwangu, ubundi twinjire mu makuru tugenda tubageza umunsi ku wundi. Ni ka kazi dukora buri munsi kandi twiyemeje gukora. Turirukanse tugiyeho mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Turebe nanone amakuru yandi bongeye gutangaza, ndetse n'Uburusiya nabwo burongera burayatangaza. Leta Zunze Ubumwe za Amerika yongeye yohereje drone ebyiri hahandi neza neza aho barasiye, aho bakubitiye Abarusiya. Izi drone ikagwa muri Black Sea. Leta Zunze Ubumwe za Amerika ibinga bikoze nyuma yuko abadepite nyuma y'inama bari bamaze iminsi barimo barakora nyuma yo gushushubikanya Biden ndetse n'abandi bategetsi bafite aho bahuriye n'izi drone bagenda bohereza hejuru ya Black Sea. Barababwiye bati nimwohereze izindi niba muzi ko izi drone ziri gutambuka mu nzira zemewe, ndetse ziri international space cyangwa se aho ahantu hatari fite nyiraho, nimwongere muzohereze. Ibi ngibi bivugwa ko mu kinyamakuru New York Times cyanditse kivuga ngo ibi byakozwe ku gitutu cy'abadepite ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika, kugira ngo basaba yuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika yongeye kohereza iyo drone bakareba uko umurusiya yongera kuyirasa. Bati mwebwe nimuzohereze yo ebyiri, noneho turebe ko bongera bakayirasa, noneho turahita tumenya yuko uburusiya bwihaze cyangwa se bushaka kongera guhangana na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Imbona nkubone ibi ngibi ntabwo byatinze mu gitondo cy'uyu munsi ahagana mu masaha 12 izi drone zari zimaze kuzamuka ndetse zigeze hejuru ya Black Sea nkuko tubibona mu binyama makuru bitandukanye. Iyi drone noneho yaje yitwa Global Hawk. Iyi yitwa Global Hawk ni ALG4. Ushobora kuvuga uti ni Global Hawk ALG4, niko bayise. Izi ngizi zikaba ari amoko abiri neza neza amoko namwe ariko zabashije kugera muri kino kirere cya Black Sea nyuma yo kuhamara amasaha atatu zirimo zihagendera, ariko zikaba zitari ziri hafi cyane na Crimea. Zari ziri mu birometero ugereranyije ngo zari mu birometero hafi nka 40 kuva aho zari ziri ujya kuri Crimea, ariko hamwe neza neza aho bazirasiye urebye rwose ni naho ngo zabashije gusubira. Aya namwe mu makuru nanone agiye hanze nonaha agaragaza yuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika ibingibi bikoze kugira ngo irebe niba koko Uburusiya bushobora kongera gutandukira bukarasa drone ya Amerika. Ni nyuma ibi byose bikozwe nuko ari abadepite babisabye Leta ya Amerika ngo buyongere bazohereze barebe niba koko Uburusiya bushobora kongera kurasa iyi drone. Kandi mu minsi y'ejo Uburusiya bwarongeye butangaza yuko drone yose izongera kugerageza kugera hejuru ya Black Sea bazakora ibishoboka byose bakongera nayo bakayimanura, ndetse babwira Amerika ati mwikomeza kudusomoza mwohereza drone muri bino bice kuko ikigaragara ni ugukomeza mushaka kudusomoza no kuza kudutata, twebwe tuzajya tuzimanura. Ibi ngibi ntabwo bigeze babyumvikanaho na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ahubwo Amerika yo yabifashe nko gushaka kwiyemera cyangwa se nko gushaka kwigira king wa Black Sea. Kandi Amerika yo rwose iti ntabwo bishoboka, yamaze afite inzira zemera
mwemerewe kunyuramo zidafite banyirazo ntabwo mushobora kwibeshya ngo murabuza leta z'umwe za Amerika gutambutsa drone cyangwa indege mu gihe twaba dushaka kunyura muri zino nzira kubera agasomozo ndetse no kuba barabikoze nibwo rero abadepite bavuze bati mwebwe niba mudashobora kwataka uburusiya ni mwongere mwohereze yo drone noneho tubone impamvu nyayo nyamukuru yashobora gutuma duhangana n'uburusiya neza bongeye kuturasira drone nibwo bahise rero bagerageza nabo ntibabitinzemo barazirekura ziragenda mu masaha 3 zamaze mu kirere cya Black Sea ntabwo bigeze bongera kuzirasa abarusiya kandi amakuru avi Moscow avuga yuko bazibonye ndetse ngo bakazibona ariko ngo bakavuga yuko batigeze bazirasa bitewe ngo naho zari ziri kandi bari bamaze kuvuga ko nizongera kugera hejuru ya Black Sea byanze bikunze ntabwo bazihanganira drone nimwe izaba irimo icyerakera hejuru y'ikirere cya Black Sea ngayo nguko rero murumva aho ibintu bigeze Amerika nayo dereka ikunda guhangana kubi ubundi yakabaye itohereza nanone izi drone hejuru ya Black Sea ariko babikoze kugira ngo basomoze umurusiya barebe niba koko ashobora kubikora ibingibi Perezida Zelensky yavuyeyo nanone arongera aratsindagira aravuga ati ntabwo uburusiya bufite uburenganzira bwo kubuza drone cyangwa amato cyangwa se indege guca mu nzira yemerewe hejuru ya Black Sea ati kuko nanone icyo bagomba kumenya ni kimwe nta burenganzira bafite kuri Black Sea yose kuko Black Sea ntabwo ari umurage Imana yahaye abarusiya ibingibi ni ukwibonekeza ndetse no kuba byonyine bashaka kugira ngo berekane yuko bakomeye cyane ndetse Perezida Zelensky yabwiye Leta Zunze Ubumwe za Amerika ati mwebwe mujye mucishaho ibintu byanyu niba muzi ko muri mu nzira zemewe naho ibintu byo gukomeza babakangakanga ibyo mu bifashe ku ruhande nabo ubwabo barabizi ko bakunda kohereza ibintu byabo mu nyanja zitandukanye ibi rero ntabwo twebwe dushobora kubifatira umwanya ngo tujye tugerageza kumva ngo Uburusiya bwavuze ngo duhite dufata umwanya wo kujya gutindatinda cyangwa ngo turabatinya gukora ibi ndetse yakomeje avuga ati Amerika rwose nimugira ubwoba bwo kohereza amato yanyu cyangwa se indege zanyu rwose muzaba musuzuguwe mugomba gukomeza mukazinyuzaho kuko ni mu nzira idafite banyirayo uwo ngo ni Perezida Zelensky wunganiraga Abanyamerika ngayo nguko rero ni drone z'Abanyamerika zirimo ziragerageza guca nanone mu nzira z'ubusamo zigasubira hahandi kugira ngo barebe ko umurusiya ashobora kuba hariyo yarasa noneho umuriro wongere wake turi kumwe uwiteka akomeze aguhezagire